Good morning, darling. Guga, I can. Ndi mo ndumva inyoni aho ngaho mu Rwanda. Ni mu gitondo bwakeye. Yego, ni mu gitondo. Bimaze kuba nka saa yine. Nuko nari nkiri ku buriri. Ndi kumva ya nyoni ya. Nuko nawe urakabya sho. Anyway, baby. Ndagukumbuye. Nanjye ndagukumbuye. Nakora buri kimwe ku bwawe. Sure. I swear to God. Ndabibona Sheri, ndabibona ko nkunda, nanjye ndagukunda. Gusa nibaza umunsi tuzabonana ukuntu bizaba bimeze. Hazaba ari ubukwe, it will be ubukwezi. Man, umfano w'Imana yari yarangeneye. Ninjyewe ahubwo ninjyewe wakabaye wishimye uvuga ngo God is good all the time. Mana yakunzaniye niyo yakumbaye. Umfana Imana yarashoboye pe mu kuyicyubahiro. Ariko numva se nawe uvuga nk'umuntu uryamye. Nari navuye mu kazi. Nari nduhuteho ndavuga reka maze nkuvugishe ndenze kongera mbyame nkusubire mu kazi. Mbese niyo mpamvu mpamagaye kuri audio tanga wanze gushyiraho video. Reka mbishye nabyo reka mbikore bebe. Reka mpite nyihindukiza. Aha bebe. Kame hani. Wambonye. Nakubonye shu waryamye wambaye isengeri y'umweru. I swear to God, no, no, it's not easy. Wow, maze nkunda iyo wambaye imyenda ifite color ya white. Reba ku nkoko, reba hariya, reba ku nkoko. Umva, sheri wanjye ameze neza pe. Akaboko kajemo. Wakoze chimu, wow. Oh, nicyo reba hano kuri mushumati. Nice shape. Ubu ni wengewe rero rwatamigongo kasha makurukira. Ari gusaka neza mbega amaso. Kamani Nelson, Nelson. Sorry kubivuga. Nelson, Sheri. Sheri urashaka iki? Urumva ushaka iki? Naguha iki koko? Mana yanjye, Sheri icyo kibazo ko gikomeye. Wifuza iki? I can do anything for you. Mva Sheri, urabizi nyine nkuganiriza ibintu byose, utubazo twanjye, nyine tunakina kimwe mwishe. Ubwo rero urumva nk'umugabo wanjye nyine ugomba ku nyine kungenera icyo ushaka icyo se ntabwo nacyanga. Baby, come on, open your heart. Twamaze kuba umwenda kuzi uranzi. Fungura umutima wawe maze ubundi ngo twike byose. Problem bafite buri munsi mba nabikubwiye nyine nakubwira ukuntu umunsi wanjye umeze nibyo ndi gucamo n'imbogamizi hano ubwo rero nawe urabyumva task isigaye ni yawe. Bebe wabaye iki mu maso ko mbona wabaye mwiza cyane noneho mana yanjye umva na makeup mfite nuko nyine nkiri mu buriri natinze kuryama nyine nakubyuka Princeton ni weekend hano ubwo nigeze njya muri siporo nta kantu na kamwe sindanoga mu maso maze. Okay. You're so beautiful. You're beautiful like an angel. Thank you. You shine bright like a diamond. Is that a God? Yeni nkugwaho nzakurya ahantu hose nzakurya. Rero waretse kuntera isoni mbabarira. Wowe nzakurya ahantu hose. Mpfa urabyemerewe ko ndiye mugore wawe ejo hazaza se. Arakaririmbo narinzi kera ko mu Rwanda kavuga ngo namamvu yo kukwanga yeye yeye namamvu yo kugusiga umutima ukunda wari warumagaye abakobwa bino n'umwe wandebaga irihumye nagira ko gukundwa ari iby'abatunzi n'abaminuje maze wowe mbonoraje ubwiye ko nakazi ngira utakazi siko kangenza ubwiye ko nize
ari naho bigisha urukundo akunze umutima wawe. Ese shuni ndakubwiye ko nkunda umutipu undirimbira, sha nkunda umutipu undirimbira mana we. Shangundo mwongo ndirimbira. Yine kankurimbire kano kamwe. Ndeba hano. Ndi kukureba hani. Ngaki. Listen, ndi kuri akanono nuko agomba kubita paka mu musokoro kakamanuka mpaka hasi. No, shiri utatuma umutima wanjye utera cyane mbabarira. Ngaho nyuma. Twagiye. Oya sinakubeshya ngo Imana yakunyeretse. Wow. N'umutima wanjye waguciye iryera kuvuga umbuza amahwemo. Yeye ti Nuriya, Nuriya nta undi ukwiye kuza abwira ya magambo uti ni wowe karaha ko mu mara yanjye. Sheri urakoze umva nari nagiye gusinzira. Baby, you know you're my world. I know, baby. Uruwanjye ngufite byose mba mbifite. Kuri wedding yacu uwo muhanzi muzana muzana n'umuhanzi witwa andi bumuntu nawe ndamukunda. Naje Sheri nta muntu wagakunda uzanzanira bus. Sheri setare. Wow! Sheri ndahubwiye ko mukunda. Nese surprise urayivuze. Ndabizi ugira turimba ngo ntahave udatsikira yuko ubonye umukunzi wanjye. Niwe nagenewe nta wundi mu rubavu rwanjye, namubona nkatsitira. Sheri, thank you so much. Honey, bye. I love you. I love you too. Ndaza kohereza amafaranga. Wifashe urye utware inshuti zawe out mugende murye munwe. Wow. Nta kintu umva naguhemba hani. Ugende ukore shopping. Ugende ugura imyenda igezweho. Madame Derek. Narwo bari bamenye ariko bazamenya byoresha ngese ko nashaka yawe. Yeah, umfa basigaye bambwa ngo ndashining ngo ndishimye ngo face irakiye nk'umuntu uri mu rukundo. Nde. Ndanga ka bebe. Hari tuvuganye iminota myinshi. Bye. Bye Sheri. Usinzire neza. Iminota icumi yose egoko. Shtemu. Je t'aime aussi sans problème bébé. Mva. Reka nitegure pe mana yanjye. Nsohokane Mishu n'umusheri we pe. Mva. Komanda. Derek arankunda kunyoheza amafaranga ngana kuriya kweri. Uyu munsi harashya pe. Se ndabasohokanira he ako mva ndabajyana kuri Antonove kwa mushuti wanjye bariho tunywera. Mva twaraniganye kabisa mbona bagira serivisi nziza ariko se mana yanjye Rwema kwa fana Mani City koko ibi bintu biravamo kandi ko ntajya mbasha Mani City pe. Aka Arsenal yanjye nzayigumaho. Sha no mu bishyingizwa rwose menya bazampa ibirongoranwa birimo jersey pe. Mbega byiza kureba umupira ufite amafaranga nako amadolari. Wewe. Ugaba mwiza burya n'uhu guspoilinga pe. Niko bimeze. Hagomba gushya. Sha uyu munsi sinakwiteza jersey ya Arsenal kuko mfite ubwoba. Kaniyamborere biraho bisanzwe. Ndubwo nshizemo agakweto gatukura ndaza kumva yuko nicaranye na Arsenal mu mutima. Then ku mana yanjye. Nashyushye ngo ku mana yanjye n'urukweto nije kujyamo nashyushye. Ko nabaye mama mihindiro ra. Njewe. Amadorari. Wawe. Umva n'uguhita mwika byahatsari akoma. Abone neza ko social media nazo zijya zitanga abagabo bari seri. Ani giye bahere bavuga ngo abantu bo kuri social media mumenyanye ngo pasi ntago zijya zivamo serie. None ndebera finally anguriye imodoka.
Ibintu byo kugenda n'amaguru ndabisezereye no gutega za yego n'amataxi ibintu nk'ibyo ngibyo. Ahangaha barihera bose muraho neza iminsi myinshi taba amakuru imeze ukomeje kumbana umukire ariko iminsi myinshi cyane umpamagaye mu gitondo rero nari njya mihango vari inyishe byata ariko ngo mugira abakiriya benshi hano muri Ontanov akazi katwishe akazi katwishe cyane ega gukira si ibintu byose gusa nkunda yuko uri umu boss wita ku kazi untunaryame kandi ufite abakozi eh ntago wabivamo ndabanza nkaza nkabara bikarangira eh ariko mukanya nka saa bandasubira nduke nk'amasabiri okay meze ute meze neza nayo ndashima imana urabona ko ntacyo mbaye ashaze uko tukigana ari unanutse byatari ngo mbona warakubwiye umva sha biriya yari inzererega yo mu ishuri yari inzara yo kuri kaminuza ko nzagutereta nasha nayo nta kintu wari uriho wari nyakwigendera ni ukuvuga ngo nta kintu wari uriho nitike byarakugoraga maze niyo mpamvu wancaga amazi ayibaze kariya karesitora wasohokanagamo abantu nabwo uri kumibarurira aho nta kibazo ariko ubu ngubu ndabona ndi kugerageza gushaka ubuzima ariko bwarabonetse nta musheri se urabona uracyafite abantu bo kuri kaminuza niba ariko biracyari biri kugenda bi harabura iki se niwe uri kumugenza gake ariko ashaka ko bwo guse no ngo aba boss mufite utubare ngo hari ukuntu ngo kubera kugenderwa n'abakiriya benshi ngo mugenda muhitamo mu bakiriya oya ngo gose igihe byose byo nayisa eh wahise miki gendera inzira imwe gakora akazi nkitayo ah wow that's my boy urafata iki twakiriza iki bon hari abashuti banjye nari impamagaye kugira ngo mbasohokane hano ndumva nakora komande basha ahubwo reka mbahamagare numva ahantu bageze byaba byiza nyine ariko anyway baba bampaye nka soft drinks akaba ariyo nywa kaba bampaye nka gastro gakonje mu gihe nkibategereje niko nere gukomeza guteza ubwambure ku meza reka abari giye kukakuzanira si wumva se Mishu sava none sugeze hehe ko nakubwiye kuzana na sheri wawe mugeze ngiwe nahageze eh okay ugeze hafi ayize ngo nibyawe ndibyawe kuva kera byo kwica amasaha umva banguka idolari ryangezeho mbatemo dore hashize n'igihe kirekire tutabonana ntago twabonana nta kintu dufite kabisa okay sawa karibu
Nore se ntago uje ufata akaga agahi. Shano bizi ko kuva kera twiga kuri kaminuza byananiye pe. Ntago uje mfata agahiye. Yose bashuti bayari. Mama nago namukira ngiye kugahiye. Nubi bizi ko turabarokore se mu rugo. Ah, mukecuru yarakaniraga. Ndakubwiye ngo none aranahamagara. Nkakuno umuntu abatakiba mu rugo yaragiye mu kazi. Arahamagara akumva radio ivuga akakubaza nguri kumwe nandi. Aga umva agahurika amajwi kugira ngo mve ko hari umuntu muri kumwe. Nenzi kubwo kubera ko yashaje ko bye wenda byagabanye. Eh, saza umureke ikiragitsure cye umva reka nkubwire. Ubundi yagombaga kugiga ko pe ku mafunzo. Ahubwo babuze umukozi mwiza. Eh, abashuti bawe se bageze. Bambwiye ko bageze hano hafi ngo muri 5 minutes barabangezeho. Okay. Twakora icyo twakora commande yo kurya hamwe kuko cyane cyane ko mba ntazi ibyo bakunze muri no minsi. Ariko dufite ibintu byinshi byiza. Mm. Niba hitamo ndabahereza specialité kituma chef hano ni Ega nanye mba ngomba kuzana icyashara hano y'amafaranga yabonetse mba ngomba kuza kuguteza imbere. Bitigeze nteza imbere se unkunda tukiga. Ntacyo nari mfite. Cyane igitaro gifite. Ariko gye nari mfite urukundo rwo ntacyo nari. Urukundo se rugaragarira he? Mu bikorwa nako mbabara umubwire buriya koko ko ari nyakwigendera nanjye ndiwe twari guhura bigabyara iki koko buri urukundo biba byiza iyo rutuye ahantu ku muntu utari umunebwe ushaka gukora nako kuvuga ngo ukunda umuntu gute se nakintu erega buri urukundo rujyana n'ibikorwa ngo amatama amasa ntasabiri nk'igisigati suko se ah nana na mishu ça va Gwema, you do look beautiful. Thank you. Ça va? Oui, ça va. Karibu. Ah, yes, yes. Mzee sawa? Mzee. Asante. Ah, Mishu nawe watinze kwitegura. Urategereje Rwema se ngoze kuguha lift? Utegereje. Simba namusika. Ah, ntabwo arakugurira imodoka se? Buriya biri hafi. Gwema naguragura Mishu imodoka. Arayabivuze. Ya, amakuru. Amakuru ni beza. Kusa neza. Money talks. Umunsi nawe ni muri mudu yo kunywa inzoga. Kaho unyumvira. Umva. Mutaza kuzana ibintu mwebwe mwisanzure ikitabuze mu rutoki n'amakoma. Amafaranga ndi nayo. Ndi na sente. Okay, reka basi mbaze zisasire. Ngaho zisasire. Umva twatahe ejo twataha kwa kangahe ubugine hashize n'igihe kirekire tutabonana uko tayari cyane ubundi n'amadolari gutya arajejeta Mishu nawe natangiye kuri stage tubanze tuzisasire tuvuge uburyo dufite no mu mudomo chef uzi guteka neza no mu chef ten Bosi mwamubonye se? Ebiye bosi. Eh bosi wa hano. Iri business. Ikumbe. Hari ganya kuri kaminuza gusa kunda kazi niyo mpamvu baje kwiyakira abakira bimena nkatwe. Najyaga mubona gutya ntabwo nzi ko hano akora. Nzi ko mwazanye. Oya, niwe bosi wa hano. Kabisa. Reka babazanye cyo kunywa ntacyo. Yego. Reka cyangwa reka mpamagare. Azabwire ukuntu bimeze. Yana dufatira na komande yo mu gikoni. Sheftene yabaharira. Sha gumva long time. Twaragiye turabura naye bo komana yanjye. Niyo mpamvu navuze ngo nago nabyiherera na tugomba kuza tugashira. Ariko murabizi? Abasore. Star. Muraho neza. Muraho neza. Muraho. Namahoro. Muraho neza chef tene. Mukomere mukomere. Yego. Ni karibu ni karibu. Hano dufite ibintu byinshi rero. Dufite na specialité hano. Abantu bakunze gukunda. Birahari. Ngo mugira chicken pilau cyane. Chicken pilau. Birahari. Mishu ntabwo ukiyikunda. Njye ntikumva narya nkuko n'ifi byose. Ufari henu shireho byose n'inka. Kubera yuko. Tumba nta kibazo. Hano rwose. Ako chef tena arasa neza biragaragara ko ibiryo yatanga bitatera inzoka. Oya. Eh. Byaba byose. Agaranga turere. Eh.
ibya byujuje ubuziranenge habe n'inzoka habe na he ariko arabisa n'ukuri cyane cyane yateguye icyo kurya rero Erega uravuga ngo amatagira gitereka murakoze cyane rwose ndabwo turabashimiye kuba mwarebye ahandi hose mukazunguruka akaba ari twebwe mu nkure cyane akeza karigura ngabo rero rwose ikaze mutekano ubu mwageze mu rugo ikintu cyose muri bwake mwumve mutumize bishura ry'iki muramuri mu rugo shiri bura twagize ese ko rwabashe n'igihe babashije ariko turumwe mufite jigo de chèvre Yeah, you de chèvre. Wowe se ariko ibyo bintu mwazanye ni ibici bisha turasangira oya nibibana nira birasigara ariko ibyo bintu ariko ahubwo drinks mwahitumye se eh twatumye okay ubwo kuvuga ngo ndaka ibyawe na sheri wabira bari bibi komanda ubwo ni dabo namwe fish fillet na chips na salad ewe Sawa rwose ubwo muryoherwe mukanya gato Icyo kunywa mu kihutisha Agiye kuza mukanya mbere yo kuba mutegereje komande turabanza tubazanira utundi kugira ngo wowe mudusosera gake gake muri ndi Oh wow customer care Kabisa Sunda Darida Oui Kigarura izikwiri nta hantu wahamenye Aha hantu rero urumva ntago ariko nigeze mpashakisha hano kuri Ontonov no nuko nyine umushuti wanje bosi wako twariganye muri kaminuza Ah okay simwabibonye se cyane ako nawe wabonye ko ari umusirimu rero umusirimu ari bosi kabisa andi makuru Ah makuru ni meza nawe urabibona busa amaso ntaguha urebe manyere umuneke goma Ah, birumvikana nawe kubita impfubyi. Harimo ararisha nko kamafi. Sino kubibona. Ibintu byose nyine ni on time. Ubuko se ni byaje. Umva, muri no minsi agiye kuzaza rero. Oh. Azaza nyine duhita kuri 29 z'ukwa 12 tuzajya mu murenge. Umva harabura nk'amezi abiri gusa yonyine. Umva urabyumva ubudodesha gakanzu. Keza. Nyine kari kuri tai ewan umva uzashyuye ashaka koti kashashye ako se mwe niryari mumbyimwe ahubwo mwe mumbwire mwe mumeze mute mwe mumeranye gute bimeze gute facye teguranesha ako rwema rwema nkungiye kumva nkumva ngo watera undi mukobwa ivi koko Shari ntabwo nabikora urabizi ko ntabikora ntabwo Ndabaze hari igiye umva udatingana n'umusore imyaka myinshi warishyize mu myanya ukora buri kimwe cyose warigize nk'umugore Wajye kwanukanara gutunguye Ukugutembera na Kigali yose ko ntarambwe ikintu Oh Njibura sara gupresenta Cyangwa ninge ngiye nyine nkuzi Agenda babifu Niba bikora ndabwo reka tumurabire Ariko tegeze umuntu mukundanye mukundanye imyaka irenga 5 Aho se mutegereje iki? Ni PhD uri kwiga. Cyane ngisimbi. Uko rikose ibintu murabaye agishyira kuri gahunda. Ibihe bintu bishyira mu kuri gahunda mu myaka irenga 5. Sibamenyeje wundi. None ansije mu kobwa. Umva mu mezi 8 gusa. Yose aruzuye buriya. Amezi 8 tuziranye. Tuziranye na Derek. Arishe mu new. Ako sha Derek ni mwiza. Nyine nubwo ntaramubona face to face. Ase wanyeretse ifoto ye. Derek. Yes, we mana. Weyi. Mishu cyane niba atari bya bindi bya edit ya mafoto kuko sindamubona face to face nago nabibagirwa si shaka umunani ntimurabona reka rwema ntimurabona ntako turabona na maso ku maso ako nyine azaza dukora uko ibintu byose twari panze kuri telefone ega byaroroshye telefone zoroshye yego shatwa byara no twana twiza kabisa ngo rwose asirwe makombona tabyishimi is your type no okay tubinywere rero
cheers. I'm so proud of you. Yeah, thank you. Mishu ntago nabibagirwa twarabanye nase ubukubera iki aba yanyoheje amadolari nkaita ari imwe abantu ntekereza ngo basuye kuyanywa no eh one kame ami cyane ko ntago ibyo ntago nabitinda gusa ariko nge hari impungengizemo darida ize impungenge rwese na ibintu byose wigize umusesenguzi gahe katwumve critique ziyo ni umusore mwiza nange mbaye umukobwa Ntabwo namwangira. Amafaranga arafite ariko burya hari ibintu aba diaspora ntabwo njya mbizera. Hari cases nka zingahe nzi byagiye bifailing ukuntu. Ariko ntabwo ari byo nifuza. Ibyanjye ntabwo bya failing Rwema twamufashe gahunda n'itariki yo kujya mu murenge irazwi urumva gusa wenda ikibura. Ndabura kumwereka iwacu nawe akanyereka famiye yiwe ariko ibindi twarabinese uwo muziranye face to face we ntaguhinda aya araguhinduka ariko nawe araguhinduka kandi yarakujyanye no kukwerekana mu miryango cyakora ikinshimisha muri iyo nikimwe nuko abenshi wenda ashobora gushwana nta umenye undi ndavuga nawe ubyumva gura byumva burya ikibi nuko umuntu yakumenya muri buri buryo nyine mvuga muri buryo mwe mwaramenyanye na Mishu se tuziranyera I wish you all the best. Thank you. Kandi deka turahari to support you. Ahubwo arampamagaye. Oh. Mumbabarire mu minota mike. It's fine, it's fine. Musigare muganira nyine mukundana nyine feel free baba umva. Nge wendi na amadolari reka mwitabe. Kose shari. Ibintu bya Dari dura byiseye koko. Shashiri no kuri ngenda byizere ko no Dari dasa neza. Uramuna mufashe neza pe. Sho gusa neza byo arasa neza. Cyane. Kuri akuruta. Eh nago. You're his queen, or his queen. I'm not going to be able to do it. I'm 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 going to be able to do it. Shinyandi kumva rwose abwo umuntu agomba kwisengera bikagenda neza. Kwa n'inshuti yanyu cyane. Mwifurize ibyiza gusa. I know, I know. Si umuntu wandura nyine sese. Yego, mwifurize ari byiza gusa. Rero uri kumva ko nta mpamvu yo kumva ko bigomba gufiringa. Kufiringa sha nawe abara. Oya ntabwo ese shiri kukiri umuhereza umwanya cyane gufiringa. Areze. Areze. She deserves a good man. Yeah. She's beautiful. Yego, kandi barahuye. Nawe ni mwiza. Cyangwa ndabiha amahirwe menshi cyane kandi umuntu ntabwo na kwesha kubica ushatse kuvuga iki let me call my baby home and say that's what's up this is that hello beautiful hello hi darling how are you I'm good how are you what's good what's popping that side how doing I swear to God, baby, you're the most beautiful queen in the world. Thank you. Uresa neza cyane, uresa neza. That's how they say in Kinyarwanda, uresa neza. Urakoze cyane, Rami. Oh, God damn it. Nari ngukumbuye. I'm from work, mvuye mu kazi, straight up right now, ndi mu rugo. Wambaye neza, kwa jenye kusimika. Baby, urabizi, you know, nubizi sikari bintu byanjye. Ku kazi nibyo batwemerera kwambara. Oh God. Baby, reka babanze rebe ku maso yanjye reba wallahi amaso akunda ari abona neza. Baby, I'm home. Numvaga nifuje kuvugisha. Numva gukumbuye. Nizere ko modoka arashyushye wangu. Nizere ko wasohotse umeze neza.
God damn it, God damn it, God damn it. Yeah, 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 I know. Yeah, I'm going to toilet. Baby, which is a hunger. Oh my God, oh my God. But it's got to baby, you know. Naguaya mafaranga, I gave you money. Usokini shutizawe, right? Ngaso wote, ngariye mwangwe baby. Naju gomba kumushimisha my baby. Like my wife to be. Baby, ngakushimisha kute. Baby, wambabariye basibye bizu kanyerekaho gatoya. Let me see your... Sheri, rekande. Maybe they can be my property, come on. Go to the baby comments. Go on. I'm not going to go on. Oh, damn. They can't even baby. I'm going to go to the baby. Let me see my baby. They can't even get to baby. Oh, shit. Keep going. Keep going. Keep going, baby. They can't even get to the Abraham. They can't even get to the baby. They can't even get to the baby. They can't even get to the baby. Baby, no kuri ku Imana nzaza kandi nzaza ngukorera igiko kimwe bita the question. Igiquation. Igiquation.com. Ahubwo ukamubwire baby tukiri aho ngaho. Njye mbere y'ubukwe ngomba kubanza nka gutama imodoka ya danje ku buryo bizajya bikorohera kujya gushaka ibintu, ese turajya hehe, ese intebe zimeze gute ku buryo usanga ibintu byose wabikurikiranye aho ngaho muri Afrika, right? That's my beautiful queen. Jewe, I have to make sure that you have everything it takes. Ariko baby, baba na nanyu nkorera kantu gatoya, sibyo? Mbabari, ebu kanyereka pe kuri product. Uri muri tuwarite nyine niho heza shiri. Mbabari nyereka ku mabere basi. Okay, basi nyereka no ku bintu noneho. Reka nkubere serie baby. I used to see it. I'm a man, I need it. I'm going to go to the house. Wanyeretse umukobwa wanje basi watse nkareka umukobwa wanje. Reka ndebe ku mukobwa. Ngomere ku mukobwa. Eh nyereka ku mukobwa wanje. Aba bari ashiri kandi je kujya kure bose ni ndu mugore wawe twasaza babarira ibyo bintu tuzabikora kuko ngo umugore twapfe mu mategeko. Mahunya ni kenda so kwa 12 kenda kujya mu bintu bizo sikora ne kwihangana. Akubwo waretse kweri. Uko bizi ko sometimes umuntu aba yifuza kugira ngo byibuze mfite ifoto yawe mfite aka video kawe nkureba hano mvuga ni byibuze mu buzima I swear byibuze umugore wanyuze ukuntu ateye hakuze uwo kuba nkureba just gutyo gusa mu myenda Okay. To cut the story short urimo urandushya right urimo urandushya wabigeze utangiye kundushya kandi utangiye no kundakaza I don't like it nago nkunda umukobwa utari ku murongo njye nkunda umukobwa uri ku murongo if you're not on the longos we are done we are fucking done we are done me and you right udatuma ndakara baby byose bigapfa gusa I don't care amafaranga amaze kuguha I don't care how much money do you know how much money amaze kuguhereza uzo amafaranga amaze kugutaho None suraburana nanje for what? Kuchiri kuburana you are mine. Don't make me shit. Ai. Uranyereka cyangwa nago nyereka none. Cyane
ubwo nje nohereza amafaranga ukajya kwereka abana babanyahe bo mu Rwanda aho ngaho njya numva right you're fucking insane man you're not serious babe you know uzi ibintu byipfushirize wipfushirije ibintu byinshi cyane trust me nubona duserereye I swear god n'ibintu byinshi cyane bipfuye hagati yanjye nawe you need to know that I swear God ntakubeshe nge ndakubwiza ukuri agati nta foto nta video nta cyabo nicyo gikwe ntago napfa gutwara umugore ntazi ntaryamanye nawe ntazi ukuntu ateye sinzi ukuntu asa Niba se bitwaye kika abandi bana babikora kuri uwanje you are mine come on babe karaganira ambwe ngo naguri isuge nose niba utari isuge uraramira iki nico uri kuramira uracyaramira iki ndaramira cyari ko umuntu twawe the face to face nako namwanije amafaranga cyangwa amafaranga nese ashaka kuryamana na cyangwa muri video cyo se bitandukane no kiki okay fuck off tanje kuzana amagambo adafatika man okay all right let me tell you something nje nakubwiye kwikinisha ko nakubwiye ngo I just want your videos and photos just to see you amafaranga yose ushaka ndayaguha ndashaka njye nguri mvuge ngumugore wanjye arasa neza she is my fucking queen she is my beautiful queen I have to see her day for 27 maze kunusa zikuntu teye baby come on ah ndakubwiza ukuri nanjye no kugurira imodoka ariko ndakubwiza ukuri byose nta imodoka njye ibyose ndabiparitse trust me ndi byose nasanze ari ugupfuyira ubusa byose Ah, genda wangu, genda. Mungu. No mess. Mama, shaka. Don't you trust me? Nagunyizera. Miliyoni maze kugwaza rutaye mafoto. Ah, fuck off, man. Fuck off, byose bitwara ibyawe noneho. I'm done with you. I'm fucking done with you. Get out of my heart. Get out of my sight. Get out of my eyes. Get out of my heart. Fuck off! Konawe, what are you at? I'm doing this. Sweetheart, me too, Gusu. You're going to see her. Michu, you're capable. When you're not able to see me, you're going to see my kabiri. Darida, what's wrong? Nyine urumva nari mvuye ngaha ngiye kwitaba Sheri. Urumva nyine tumaze iminsi tuvugana nyine kuri video call bimeze neza. Tumva ndi no gushya by the way. Urumva umutipe. Amaze igihe ambwira nyine ngo n'ubundi nzaba umugore we ngo nta kintu umuhisha. Nyine nka nijoro nyine mvuye ku kazi navuye ku kazi akantelefona kuri video call akambwira ngo nimwereke ngo umubiri wanjye ngo yabarebye ku mafoto ngo abona skin yanjye ngo ishotorana nyine ngo nimwoherereza amafoto ngo muhe n'utuvideo tugaragaza imyanya yanjye komasa ngo n'ubundi ngo ntacyo muhisha ngo ndi umugore we nkabwira ariko ngiye byone ntabwo nabikora kuko sindaba umugore we mu mategeko n'ubundi ntagiye gisigaye amezi abiri asigaye ni makeya ukaza nyine n'ubundi tukabana nk'umugore n'umugabo tukava mu mategeko ahubwo ngiye ntabwo nakora ibyo bintu kubera yuko ntabwo nzi niba tuzahakomeza sinzi niba proje turimo njye nawe izaba successful kandi ikindi nta nubwo nzi sinkuzi ntituranabonana byibura iyo tuza kuba twarabonanye ariko ni ibintu tuvugana nyine muri wireless nk'uko bisanzwe ntabwo turahura ubwo urumva yanyohereje nyine amafaranga menshi pe kuko nagombaga no kugura imodoka ngo nyine ngo izamfasha ngo mu kwitegura nyine nshaka ibintu by'intuza by'ibirongoranwa nyine yari yanyoheje niyo mpamvu abonaga nanishimye ubwo rero nyine urumva ntabwo bigenze neza kuri telefoni ndamuhamagara arambwira ngo niba udashaka kunyereka nk'umugore wanjye ngo ibyiza ngo njye nawe ngo ni uko twashwana ngo ntabwo ngo umubiri wakomeza kujya umurira hariya ngo kandi azi ko afite umugore ndawase kuba nakohereza amafoto yanjye byakemura ikibazo ufite cy'umubiri n'ubundi ibyo bintu ntabwo ari nko kwimasturba ni kandi kukinisha ko ari icyaha
umva mugaba imbere ibamba arambaga sibunda abantu muri kumwe nibande ndamubwira ni mishu n'umushino n'umusheri we narabakweretse ku mafoto urabizi ko tumaranye igihe kinini yo kupura ari inshuti zanjye umva numva ntagashaka kubyumva pe urumva akuguzi kuba wari witeguye ubukwe umuntu akakubwira ngo ibiki njyewe mwene muzehe mfata amafoto nambaye ubusa amabere agaragara ahantu hose uko navutse noherereza umuntu ryamanye nande se hehe ahandi biba biri ku karubanda se nyine biba biri ku karubanda se ariko muraryama nyine ababitse amafoto tubikora se niba twaranabikoze twemeye ko twabikoze ababitse amafoto ntacyo njya mubura cyane rwose gutyo wasaga Oya. Ese nuzi ko niga kuri kaminuza nayo narakubiswe. None kuki ugira umwana? Niba uragira ngo ngo amahirwe yagukira gutyo gusa. Akomeshe ubwo ngo uri kungira inama ngiye nifotoze noherereze. Noherereze umuntu. Ubwo rumbishe mu Kigali ukiri igicucu gutyo. Umuntu akwitayeho agiye kugura imodoka niba uko umusigaye usa suko wasaga niba uko twasutse twishimye tugiye kurya ntitwari duherutse kurya neza gutyo none ngo ugiye kumureka kubera ibyo bintu by'ubucucu gutyo kumwereka ubusa gusa. Kubera yuko ampa ibintu by'agaciro rero nyambura agaciro agaciro nta kintu wakagura my friend none ka mubaze ugiye kumureka tuve ko uwanze kumwereka uramuretse hanyuma urabikoreye byose hanyuma bihagarare nzanzashingamo gurorere hazaza abandi banyu niba tatanyuba ntako ntawe nigeze nohereza amafoto yanjye ukanguke sheri ni iki ndi kuvuga ibintu biri ukuri nisho ndi kuvuga biri ukuri sheri nicyo ariko you dare kuba yakwereka umuntu ubusa bwe akamuha amafaranga ni ibintu bya dana ari wowe wabikora wowe wabikora yawe uzi ko nta muntu ufite ntabwo ari ibyo dada ni inshuti yawe ntabwo namugira inama nkuru inama ndi kumujyana nanjye nshobora kuba nawe none kuba we atabikoze umuntu ikigoryi erega hari harimo kwiba erega ahantu ubuzima bugeze buragoye ubuzima buragoye pe muri kigali ubuzima buragoye ese utekereza ko Darida atabanye n'uwo mudayespa umukora ibyo ngibyo utekereza ko n'umukobwa ese ubundi niwe mfura cyangwa niwe bucura mu bagabo ku buryo yakumva yantwara uko ashaka kose akajya nkoresha icyo ashaka ashaka kuzongo noneho aho akajya munagura mukanaryamana hanyuma akaguta kandi uwo mwana ariko naranamubonye noneho utekereza gufata umuntu utazi ukamwohereza ubwambure bwawe ntabwo mugiye kuryamana arewe umva social media ntago uzi ibyo zikora ntago uzi ibyo social media zikora ntago nshobora umva kumpa iby'agaciro ntago bisobanura ko wanyambura agaciro ibyo ni ukunyambura agaciro niba ndi umugore we w'ejo hazaza nta mpamvu yo kunyambura agaciro agakwiye kunyubaha tukumvikana akanyubahiriza bivuge ngo nisho bivuge ngo ngiye ngize ikibazo nawe wabikora ibyo ni ukwicuruza rata Darida reka nkubwize ukuri ngewe rwose ndagushimye cyane ndagushimye inshuro nyinshi kuko icyo ni icyubahiro cyawe wowe ubwawe nutiyubaha ntawe uzakuba wenda birashoboka ko yagiye ngo atore imico yawe ntabwo mbizi erega ntabwo tuziranye twahuriye kuri social media ntabwo ndabonana nawe ariko se ibyo akora nese ndinda yari kugura online nese ndi gushaka gucuruza amashusho y'urusuko za Sony basi ngo menye ko ayo mafaranga yampaye arayo kwishyura ibyo bintu Darida rwose umwanzuro wafashe ndawushimye kuri social media hari twese tujyayo turare nta bantu ujya ubona abasore bapostinze ngo ni inshuti zabo none se abikorana ubwenge gute niba mwatse kandi ashaka uko mpagaze kubera kuri fesi ngo amfiringe ngo tubere nk'aho turi kumwe reka rero nkubwire rata social media ziri hanze hano ntabwo ushaka kuba umusitari wa porunogarafi kuko itse kayindi ofu porunogarafi cyane urashaka kuba umusitari wa porunogarafi reka tekereza uwo byazabarwahe mu muryango w'iwacu tekereza Darida ugiye kuri fesibuku ukajya hehe nahe ugasanga nyuditi ya Darida wamera gute ko no kwiyahura wakwiyahura nk'umusazi nta handi umuntu abana n'ihungabana atazi uburyo azarikira ese uzi ko ejo n'ejo uzakora abana uzabyara abana umwana uzajya kuri social media kuko ari ibintu bidasaza akagusangaho azavuga ngo iki misho urambabaje ukagerageza kumenya misho urambabaje natwe kumbwira ufite umumaro
Mbese wowe ntago ushaka ko ntakaza ayo madorari amadorari ni ukuvuga ngo ntunge iby'agaciro ariko nta gaciro mfite amadorari afazari nagira agaciro ariko nkabura iby'agaciro mfite agaciro iby'agaciro nabyishakira utambaye neza kujyana hehe ariko se isi uyu munsi mezi sharwemba barero ndebere ngo inshuti yanjye misho uri uzi ko ari ibyo ngibyo ari nko kunshingura ndi muzima si ukunda ntago wankunda kandi uri kunshingura ndi muzima uri kuntaba ariko se ushimwe ndakugenda gutse misho stop it please don't insist yakoze icyo umutima wamubwira kandi nicyo cyo gato icyo umutima wakubwiye nicyo cyo njye umutima wanjye urampamiriza kutabikora kuko sindana mubona n'icyicano niyo naba ntariyo niyo yaba tariyo naba narabikoze n'umuntu twakundanye kandi nahisemo nde ntago yaba arasigaranye amafoto yanjye cyangwa amavideo yanjye ariko so sure inzani kubera amafaranga ugifite rero imara gushuka imara kongoza namara gushira uzambye ese rekamo akugira ngo nyagure mu modoka na shinga mu mushinga uzamfasha kuko ntakiri kumwe nawe nabwo nubwenge ni inama nabagiraga yavuze ngo mushkwane yambwiye ngo mbitekerezeho ngo niba ntashaka ngo kumuha ayo mafoto ngo ubwo njye nawe ngo nibyubukwe simbitekereze ngo no kuza ngo kuko naramusuzugwe bihagije ngo yaranyinginze ngo ndanga hari ngo amafaranga yavuze ngo amafaranga yakuyakurikiye ariko nta kibazo urafite kuba urumva niba namaze kuyafata ntago yambwiye ngo nyamusubize cyangwa yambwiye ngo nibitekerezeho ngo niba numva ntashoboye gukora ibyo ari kunsaba ngo nibagirwa ubukwe ngo nawe mwibagirwe ntituzongere kuvugana ngo azashaka abandi bamwubaha kuko ntabwo ndi umugore w'umwubaha ngo niba ntamwubaha ntaramubona se ngo namwubaha namubonye ariko ugatekereza ikintu kigufitiye umumaro ejo hawe ibintu byo kubaka ariko ikimfitiye umumaro ni ugufata amafoto yanjye nambaye ubusa n'amafoto nkabyoherereza umuntu from nowhere ntaramenya urabiki bikoragwa amafaranga mani nta bintu byadanje birimo ni ibintu bisanzwe iyo ni investimenti y'aka kanya uri kumbwira ariko ngiye gutekereza kuri investimenti a long term misho just shut up I see shut up nta soni misho urambabaje ntabwo nzi ko wari kuteye ibyo bintu bikora darida ubikora wenda kwinda kwizeza ko ntashobora gukora iki kintu kuko iyo nza kuba ndi umuntu ubikora ntabwo byari kuba byambabaje ngo ngaruke ahangaha nivugishwa utwo tugambo tw'amanjwe nari kuba nabimwemereye nkaza kubikora ngeze mu rugo tumaze gusohoka cyane cyane nabibabwiye kugira ngo mungire inama umutwe umwe nawe wifasha gusara je suis désolé ntabwo nzi ko isi uyu munsi ari ukomeza gusa murambabarira muri inshuti zanjye nagaruka ubasuzugura ndumva umutwe undya simeze neza ibya komande wenda ahangaha ushobora kuvugana na bosi waho akishyura nkishyura birangiye urumva nago apeti urabizi kuva kera ngiyeyo nabaga mbawe simbasha kurya prezida ndabasabye mureke njye kuryama nitekerezeho sibyo kandi mumbabarire kuba umunsi ugenze nabi njyewe ibindi byose biri ndayikavaringa nimumara kurya ndavugana na bosi waho twariganye mfite nimero ye simeze neza prezida ndabasabye mureke njye kuryama nitekerezeho ndumva n'umutwe uri kundya ngiyeyo iyo ngize shoke gatoya sinkunda kubabara ariko iyo mbabaye mu mutwe wanjye birahinduka barumva hari ibintu biri gukora defile mu mutwe wanjye that's fine go and take your time kandi turi hafi turahari ku gasho thank you tuzagusura ushe kuza nanjye ndababaye pe dari darambabaje bishumi si byo nakubwiraga birasinjya nyigiza n'umunsi n'umwe gusa hari irarenga kandi baracyafite igaruriro kandi n'ibinanga byange kuko ntabwo umuntu yagukoresha ibyo udashaka uzi kwibona kuri social media how can you feel cyakoza pe nta mpamvu hari ibintu cyo dukora ukabona umuntu arasa neza akumva ko agomba gusa nkawe kandi nyamara ushobora gusanga benshi muri bariya basanga kurira cyangwa se nyine bameze neza baba barabibonye mu bintu mu nzira zitari nziza baragize ibyo batanga cyakoze nanjye bimaye isomo kandi I'm sorry aho navuze nabi sorry wambabaje ariko I'm sorry no it's fine I know you ndabyumva sasa rero ntabwo twakwicara hano niba utuzanye nawe
nta n'ikindi kintu twakora atashya ababaye hari impamvu yo kwicara hano sibyo reka badukore ntuza tekawe yabiriya ndetse nibyo tubimushyira kuba ntitwaye mushyira twanyura twa nayo mushyira twanyura yes turabashimiye ukuntu mukomeje kudukurikirana abakunzi ba Ganza Films mukomeza kudushyigikira kuri comment share likes n'ibindi byinshi tubasaba hari ibintu byinshi byateye muri ino minsi by'amafoto y'uruhererekane rw'amafoto abantu bambaye ubusa umwe yohereza undi kuko baba bakundana cyangwa hari indi sano bahuriyeho nicyo iyi episode yari ishingiyeho ariko dukangurira abantu kwirinda abo bantu bakora ibyo ngibyo bene ubwo buswa cyangwa umuntu wese agusaba ifoto utambaye cyangwa werekana ubwambure bwawe buri muntu wese ubikora kandi yibuke ko hari amategeko amuhana kuko umuntu niba akwizeye niba agukunda cyangwa umukunda ntibamukorere iryo kosa cyangwa ubwo bugome turabashishikariza rero kuba nka Darida witandukanyije n'ibyo bintu byose akemera guhara amafaranga agategereza akavuga ngo azategereza uwari wabimukoreye agahara byose so turabibutsa rero kubana natwe mukomeza kudushyigikira muri ibyo byose twavuze haruguru biganza filime